umutekerereje umubwiye ngo ndaryiki hanyuma je nimba atagifitaje kugishaka nase ntaba ntabantu zi uzumubwira ngo esura ryiki akamufuga n'ikintu gihenze nuvuga igihenze ndakubwira ngo icuzo kiryi wawe oya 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 none se wowe iyo bagiye kukizimana ni gutuvuga ikintu gihenze ukinyamazizi ni gike kinyamazizi nase abantu bo muri noro kivu bavuga ikinyarwanda oya bavuga n'abanyarwanda se bavuga ikinyarwanda kuzi vuga igifaransa mu faransa oya mvuga ikifaransa impamvu uvuze gutyo uko ntazi ko nuko nzi ko nta rurimi rwitwa ikinyamazizi ruba Shuti bakunzi ba Bortopla TV ndetse n'abakurikirana Bortopla TV muri rusange ni ubwo nubwo batari umukunzi wacu ariko uyu munsi ukaba uhatibutse cyangwa se uhageze ndetse n'abakunzi ba Papa Legend TV ndetse n'abakurikirana Papa Legend TV si ngombwa ngo uri umukunzi wabo kugira ngo ubakurikire so hari umuntu wakurikirana atari umukunzi birashoboka hari uhanyura agiye kureba ibihari ahushuka cyangwa arakugira ngo akuneke hari uhanyura ahushuka yumvise ejo bundi mbona bivugaho ngo kera ngo yumvaga nyina abantu bose ndumva ari nk'umuri yasanse yabivuze ngo bamukurikira wenda buri abakunzi bi ariko hari nabandi bagukurikira ari ukugira ngo barebe nyine ko uburyo bitagenda neza bivuga ngo atari umukunzi niyo mpamvu navuze ngo abakunzi bacu bakurikirana ibyo bitangazamakuru bibiri ndetse n'abatari abakunzi bacu ariko badukurikiye ku bw'impamvu runaka reka tubaye ikaze mu kiganiro cyacu mubaze kumenya muri benshi nk'uko bisanzwe kuri mikoro muri kumwe na Angelique Museveni Rugambwa ndetse mfatikanye na mugenzi wanje ni Aimable n'ubundi nk'ibisanzwe kuva kuri Papa Legend TV tubaye ikaze mu kiganiro nk'uko bisanzwe rero murabizi ko tubagezaho amakuru atandukanye aba yagiye avugwa dufite amakuru menshi cyane na topics zigiye zitandukanye ariko nizere ko ejo wagiye kwikanisa n'ejo ninga nagiye kwinjira nibisanzwe rwose ibyo ngibyo nibyanje utarahabaye bakunze guhara umugani bagaza baca kera ngo udahari ngo igiti ntikimugwira ariko barashatse ni nko kuvuga ngo aho utaruri ni ukuvuga ngo ibyahabereye n'ibyahakorewe ubwo ntibari ibyawe nta mpamvu yo kuza kukubwira ko nanje aho bagiye kwinjira aho abandi bari bari sindi bubabaze ngo ni ibiki babwira cyangwa ngo wari waje kugira ngo no kubyibagirwa nabyo bibaho kuko hari igihe abantu babyibagirwa niba ngiye ngo nturibunyibutse reka tube tureke aho ngaho ibyo numvise narabyumvise hanyuma rero umunsi wa none dufite amakuru agiye atandukanye twakusanyije cyangwa se twegeranyije kugira ngo tuze kuyageza ku bakunzi bacu hanyuma nanone bari ko baradukurikira kuri Instagram Mr. Emma 2020 Mr. Emma 2020 abantu batarakora 2020 ariko sinzi ikinyamurenge kiza kikugora sinzi impamvu niyi none siko bavuga se 2020 oya ye hari ukuntu wari ubanje kuvuga mbere 2020 iyo ntayi ihari ntacu uwo bavuze gutyo uri mu nzira wambutse kera wambutse imipaka myinshi ariko so abantu batarakora follow kuri Mr. Emma ba following kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza kigana bose bagikurikirana live kuri Emma Mr. Emma iyo ni Instagram account bazatanga n'ibitekerezo byabo ku kiganiro turiko dukora mu minsi iri imbere ndakeka ko tuzaba dusoma amakomantere yabo n'ubushize twarasomye yego n'ubushize twarasomye habe n'ubu ngubu abari live wumva ko wenda ibyo turimo kuganira ari ngombwa gutanga comment atange comment kugira ngo tuze kuyisoma igitekerezo ni cyiza cyane yego hanyuma twizere ko namwe n'ubundi iyi nga ryarangiye neza ubu ngubu ibintu byose bimeze neza ibintu biri ku murongo tunashima n'Imana kuko twese yaturinze hanyuma uyu munsi n'akazi rimwe uyu munsi n'akazi rimwe kuko hari undi munsi dusigaye dukora ikiganiro wenda abantu badukuri bari buze kubona ikiganiro baze kumenya neza umunsi n'akazi rimwe ikiganiro abagikurikirana kuri YouTube channel hari igihe tugishyiraho uyu munsi cyangwa se kubera ko abari mu zindi mpamvu umunsi ukurikira tukagishyiraho ariko uyu munsi dukoze ikiganiro n'akazi rimwe undi munsi nawe ni abantu wenda badashobora gukurikirana ikiganiro cyangwa akazi rimwe baza bagikurikirana n'agihe mbere yuko twinjira muri topic z'uyu munsi ndagira ngo tuganire kuri aka kantu gatoya sinzi impamvu hari ibintu bimwe na bimwe abantu wenda bataza bumva kimwe ariko ni byinshi kuko abantu bose sinangombwa ko bumva ibintu byose kimwe ejo bundi hari umuntu twaganiriye arambwira ngo hari ibintu bimwe na bimwe abantu bitabye umuco ariko bitari umuco mwiza bigomba gucika arambwira ngo ese ni ukubera iki
ngo umuntu yinjira mu nzu wenda agiye nko gusurana cyangwa yinjiye mu nzu mu rugo rwa mugenzi we agiye kuramuka agiye kuramukanya ngo bakamubaza ngo ese urashonje duteke ngo agavuga ngo arahaze kandi ngo mu byukuri ugasanga hari umuntu bivuze gutyo ashonje aha uravuze ngo ibyo ni umuco okay mu muco nemera ko abaho mu muco ariko akaba no muco mubi ahako byose nyine abaho mu muco mwiza akaba no muco mubi byose nibyo byitwa umuco wenda byose bikubiye mu muco mu muco wa kinyamunega mu byukuri kera cyane muri Kongo ndakeka ko no mwenda bigihari ntabwo nabimenye ko hashize imyaka itari mikeya ntaheruka iyo mushitsi iyo bari mushitsi waje kukuramutsa iyo bari mushitsi uhanyuze uhushuka iyo yageraga mu nzu muwawe ikintu ca mbere wakoraga okay nuko ntizi bavuga ngo uramuzimana kiri ku muryango waramwakiraga kinjira mu nzu ariko zavuga ngo mbere ko kugira ngo umubwire akumubaze amakuru mubaze ibindi byinshi birambuye uzubanza ukazimanira umushitsi ariko rero ibyo ni umuco mwiza mu byukuri mbona ko ntacu twaye ariko nanone umuco ugiraho bene naho hano mu mushashi cyangwa tuvuga hano bari mu ivire nk'i Nairobi n'umufano Nairobi kugira ngo ubaze umuntu ngo tukuzimane duteke ababibaza gutyo bafite impamvu nyinshi zigiye zitandukanye bafite impamvu zigiye zitandukanye ariko nyine umuntu utanga igitekerezo ko bigomba gucika nibyo cyangwa bigumeho n'umuco mwiza wabishyize muri kategori y'umuco mubi cyangwa n'umuco mwiza oya ye jewe na ico navuze ni cyakindi umuntu nyine avuga ngo yahakanye bamubajije mare arahakana yego kandi yarashonje biriya bita ngo agafiramwo agafira imbere akavuga ati bona ari kuba nemeye ariko nahakanye nk'uyu muco mubi hari na bibiri zivuga ngo yego yawe ibe yego oya yawe iboya ikindi yo nange kubivuga ko nahinduze ko ababikora si ikibazo rwose babikomeza kuko si umuco mubi kuba ubaza umuntu nimba uwo muzimanira ariko nanone n'abatabikora si umuco nabo si bibi kuko impamvu niyo mpamvu nanivuze Nairobi hari amaresitora agiye atandukanye hano nka muri karitsiye dutuye hari amaresitora ushobora kunyura kuri street cyangwa se ku ibarabara ukasanga amaresitora nka atanu icyo ni kimwe icya kabiri hari ama boutique ama alimentation ibintu bigiye bitandukanye ahantu ho kurira ni hehe nutage muri resitora ngo arye aragenda agafata soda akagura amata akagura keke akareba akantu runaka afata agashyira mu ntuza cya gatatu ekonomi ibintu ntibyabyoroshe kubera ko utaba ugomba gukora ekonomi mu buryo ukora ekonomi utabariramo umushyitsi ibyo ngibyo byaba ari ekonomi nayo itari nziza dore impamvu mbivugira ekonomi yarazamutse biba ngombwa kuko ugomba kumenya ko uwo ugiye kuzimanira kuko abikwiriye cyangwa se ashonje afite inzara utaza gucumba umutsima wa muntu akanga kurya uwo mutsima uraza kuwukoresha iki kandi ya ekonomi yarazamutse uravuga ngo wa mutsima uraza gupfa nabi oya noneho kubera ko ari ikintu abantu bamenyereye nubaza umuntu ngo ese urarya ubusa nk'aho ku ruhande rumwe ushatse kubimwima kuko ntiwubaza umuntu ngo ese urarya umuntu yaje mu wawe yagusuye ubuza avuye he niki ibyo byose nibyo nakubwiye nyine umuntu utekereza ko umuntu abaje ngo se tukuzimanire uretse tureke n'ibyo ngibyo hano bazakoza ngo se dufite ibi n'ibi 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 tuguhike yego ubwo ni uburyo bundi nabwo bwo kubaza kuko ibintu bibi byarahindutse papa hari ababikora gutyo umuntu ashobora kubera ko umubajije ukavuga ati uyu muntu kubera ko ambajije ashobora kuba nta n'ibyo afite reka mpakane none se nta bantu babaza gutyo ari ukubwira gusa ngo yikize umuntu nta n'ibyo afite umutekerereje umubwiye ngo ndarye iki hanyuma aje nimba atagifite aje kugishaka none se nta bantu uzi umubwira ngo ese urarye iki akamuvuga n'ikintu gihenze mu buryo nuvuga igihenze ndakubwira ngo icuzo kirya iwawe oya none se wowe iyo bagiye kukizimana ni gutuvuga ikintu gihenze ubona ko wamuhaye uburenganzira bwo kukubaza yakubwiye icyo ashaka wamubajije ngo se tukuzimanire yego
aremeye ariko ntigeze umbwira ngo niyo nokubaza ngo se tuzimana iri zimana iri wa undire wabajije navuga niba mubwira igihenze nawe agomba kumubwira ati cyo ntagihari hari kiniki niki no no icisha abantu rero no gufira mu isoni no gukora ibintu bitagije cyo mvuga ngaho gukora ibintu byukuri n'undi muntu afite inzara akabageza aho ngamije kuri kandi yumva ko arico bamuzimana bakamubaza navuga ngo ngiyahanda kure sinariye n'indare bihari muzimanira nanone nawe undi uri kubaza kugira ngo yikize wenda yumve ko yari yabajije batagira ngo yabimye ariko adafite umugambi wo kumuzimana nawe umuco nawe ni mubi agomba kuwucikaho kandi nawe niba ariko je ndo waundi ubwo waundi wa Kinyamurenge wo kuvuga kugomba kubaza umushitsi amakuru nyuma yo kumuzimana n'ibindi byose wowe urabisuzuguye ni kandi ntacyo bimaze kandi muvuze ukuri Kinyamurenge kigomba guhora ari Kinyamurenge kugira ngo umuntu aje kugusura wamutangira kumubaza ngo amakuru ngo none se umeze mutengo waruvuye ngo none se ngo aho waciye ngo wariye ntiye bimubaza ntabwo uza wamubivuga gutyo mu buryo bweruye ariko nanone je mbona ko muri iki gihe turi mu bihugu binavuga bifite ekonomi hari za krize nyinshi n'umuco wo kugenda urya ahantu n'abantu bashake babupunguze cyangwa se banawureke si mwiza kubera iki hari izindi mpamvu mbivugira zigenda zihura n'iki kintu hari abantu benshi bavuga ngo ibintu nk'ibyo ngibyo uretse n'ibibizi uraje kuri wundi hari umushyitsi ugomba kurya cyangwa ugomba kuzimana n'ifunguro hakaba n'umushyitsi uzimana soda agakomeza ntabwo abashyitsi bose bageze iwabo si ngombwa ngo uzubanza ubacumbire habe n'amazi usibye na soda n'ikidisiki ijamo njye nabivuge kubera izo mpungenge zibiri hari impamvu y'abantu bagomba kubicikaho cyangwa bakabireka burundu ni uko hari mu cyongicyo cy'abantu bavuga ati ahangana ahanyana kandi twizeye umutekano wacu ntibashobora kuturoga dore ko ibyo ngibyo bisigaye byaragwiriye icyo niyo ni impamvu ya kabiri nuko na ekonomi yazamutse ibintu byarahenze hano ushobora kwivuga ugasanga ntabyo bafite ibyo kurya muri ayo masaha sita cyangwa se bya nijoro ntabyo bafite okay so numva ko rero umuntu uzaza yigendera amakuta ku mufuko nagera ahantu hafi nimba afite yumva aguye noma yicara ahantu amwe ka cyayi muri resitora bariya bo biteguye kukuzimana igihe icyo cyose hanyuma nimba utanafite nayo cyayi cyo ku iduka umwe ka winjire mu nzu umeze neza ibintu bigenda neza njye numva ariko nabitekereza nabajije niko bigomba kugenda ni ukuvuga ngo niba umuntu ashonje tuze tureka bya bindi byo kuvuga ngo ngo Kinyamurenge niba umuntu ashonje ukagira mu nzu wenda nibyo biceri cyangwa se uburyo bwo kujya ku muhanda nk'uko wari ubivuze ntiwageze ku muhanda ntiwageze ahantu nyine ngo urebe ukuntu wimenya cyangwa ugure ibyo byo ku muhanda ugomba gushika ukavuga uti ndashonje naje kubasura ariko ya niba nyine no muri nzira na bose ndumva ari n'ibindi utarinze gutegereza ngo bakuzimane ko wenda kabigihe wasanze wenda muri yanzu wagiyemo bafite amafungo ariko amafungo bo gutekera hanyuma bagakomeza amafungo ubu bwabo aya umushyitsi iyo yasuye abantu bafite amafungo nawe yajemo oyaye njye abantu badukurikiye mutubwire nasoza gutekesha umuntu uri mu mafungo mutubwire uteke ubundi se amafungo ni iki kugira amafungo hari abantu benshi bazakora amafungo nuko babuze ibyo kurya akaba n'abandi amafungo y'amasengesho we amafungo meza rero ku muntu uyashoboye kandi uzakora koko ayafite n'uwa wundi uyakora hari n'ibyo kurya ariko akabibona akabyirengaga ariko n'umushyitsi wagusuye aba agomba kugendera muri wa murongo umushyitsi ni wowe niwe uri mu mafungo ariko umushyitsi ntari mu mafungo numva ko umushyitsi yakuganye akakubwira ko ashonje afite inzara cyangwa se wowe wabona umushyitsi ega nuni wa mama mwana avuganye uzi hari umushitsi uva ku nuni muzi umushitsi bazimana nose wambwira ngo umuntu ni neighbor wawe mugani wa bintu warangiza ngo ninjira mu wangu abanza umuzimana ngo kugira kubwira amakuru nimba muravuze ngo hari abashitsi bo kuzimana icakura hari abashitsi bo kuzimana soda hari n'abashitsi bo kuza tumu gatera story bagakomeza aba neighbor cyangwa se abo muturanye aho ngaho okay niko bimeze rero twakomeza ako karakanyuzemo reka noneho twinjire ku makuru twagerageje gukusanya yagiye avugwa muri weekend
duhere ku gitaramo cha Adrien Misigaro. Adrien Misigaro igitaramo yise ngo each one ah nkeka ko kino gitaramo nta makuru menshi tugifite kuko nyine bwite ntabwo twige twagetona akivugaho cyane kugira tube twabasha ariko yaracamamaje wenda mu buryo amakuru mvuga na ya ndakeke ikindi gihe yigeze kugikora nkeka ko kino gicitwaga n'ubundi ariko igitaramo no kucitwa ya ico nkeka nibuka neza ni mpandubeje ni gitaramo akora mu rwego rwo gukusanya amakuta yo gufasha wenda ayibushize bafashije abantu bari imurenge muri Kongo kuri insho sinzi harya ntacyo kuri hano Nairobi harico yakoreye hano nta gitaramo yigeza igitaramo yakoreye ntabwo cari ica each one kiratandukanye sinzi niba cyitwaga Save Murenge niba cyitwaga gute ariko harico yakoranye na mugenzi we nyine bitewe ngo yego ari gutaramira abantu bari muri Kenya gusa bisanzwe ariko ntabwo bitandukanye n'iki gitaramo kijanye no gukora fundraising cyangwa gukusanya amakuru ni gitaramo rero cabaye uyu munsi no kuvuga ngo mu uyu munsi turi n'akazi rimwe n'Amerika ndagira ngo ibone n'iyinga ubu ngubu ubu turi gukora ikiganiro ni igitaramo bavuyemo ni igitaramo rero cyari kiri yarari kumwe n'abagenzi be babaha yagiye atumira abantu batandukanye harimo Gentil Misigaro akabamo Keila Keila mukobwa ndakeka ko ari umurundi kazi uherereye hara mu Buraya niho atuye ego akabamo Serge Yamuremye ubu ngubu ndagira ngo nawe asigaye aherereye muri Amerika kubera ko barabizi ndagira ngo ko yakoze ubukwe ubu ngubu n'umuryango we bibereye hariya akabamo rena Miss Dusa akaba ari mushiki wa Gentil Misigaro akaba aribo bahanzi bari bitabiriye kino gitaramo cyangwa se muri each one ni gitaramo rero mu bigaragara wenda abantu baragenda bareba utu video tumwe na tumwe mu bigaragara ni gitaramo kitabiriwe nyine bira abantu bakiramo ni ibintu bimenyerewe kuberako hari usanga wenda muri eta byabereyemo ugasanga wenda population yaho y'abantu bumva ururimi cyangwa se uburyo kinyamurenge cyangwa se kinyarwanda ni kirundi abanga ni audience abagomba ururimi rw'abantu bo muri nore kinyamasi ni kindi urumva abari ba kinyamasi ni gike kinyamasi abantu bo muri nore kivu bavuga ikinyarwanda oye bavuga n'abanyarwanda se bavuga ikinyarwanda kuzuvuga igifaransa mu Faransa oya mvuga igifaransa mvuga igifaransa impamvu nkubajije n'icyo nanje no kuvuze ngo bavuga ikinyarwanda n'abanyarwanda se nari nkubajije ko uvuga igifaransa uri mu Faransa ko uvuga icyongereza n'abandi mu ngoro ururimi rwa kabiri cyangwa rwa gatatu impamvu nzi gutyo ntazi ko nuko nzi ko nta rurimi rwitwa ikinyamasizi ruba mu ndimi nzi nagiye mu ngazi niba kitahaba haba ikindi kitari ikinyarwanda kuko hariya si mu Rwanda nonese ururimi rw'u Rwanda ruza gute muri Kongo niba atari ikinyamasisi ubwo wenda ni abantu badukwikiye wenda baza kutubwira baturusha nakubwiye ko ibintu byo muri Noro Kivu atari cyane wenda umuntu agenda aganira n'aba bene wacu bakongomani bahatuye wenda tuzagenda tugerageza kumenya makuru yabo menshi ntekereza ko wenda ariko caba cyitwa cyangwa ukundi ariko ikindi kintu nahindiye kuvuga nuko kino gitaramo mu by'ukuri wavuze ko cyitabiriwe ubwitabire navuga ko bwari hasi cyangwa abantu bakeye nakubwiye ko mani muri Amerika ntabwo ari igihugu cyo gukinisha ugategura ikintu kikazamo abantu babigara ijana wowe wakoze ikintu gikomeye cyane kubera ko Amerika abantu nta mwanya bafite si muri Amerika gusa nyine ngo ibiriya bihugu by'abazungu by'uburayi yego ubivuze gutyo mpita nibuka interview nabonye ejo bundi y'umukobwa w'umunyarwanda w'umudj wari wagiye kudija mu burayi kandi ni umustari ni umuntu uzwi cyane aravuga ngo abantu ijana ngo harimo nk'abantu ijana nubwo atekereza igitaramo cyateguwe kirimo abastari bagiye batandukanye kitabirwa n'abantu ijana urumva ngire ngo ni umuco wahariya cyangwa se ni umwanya wahariya abantu bahariya bamaze kwakira ariko kandi wenda biterwa na population nyine bakurikira ihari kuko abazungu banyiri bwite bahari igitaramo kazamo abantu za miliyoni icyo nkeka ko icyambere wenda gishobora kuba ari umubare w'abantu babakurikira cyangwa main audience yabo baba bumva ururimi bitanzura icyambere baba ari bakeya icya kabiri umwanya nawo wabo ububarirwa ku ntoki nkuko bivuze kubivuga ni mukeya abantu bari bizi cyane utuzi ariko hano muri Afurika audience ni nini hanyuma ikindi
umwanya abantu benshi babaho umwanya baba ufite wowe hano bazabinjira nakazi rimwe ndagukeza ninga bazabinjira bitara amaterano bitaramo wowe uko ntano umwanya uba abantu akashobora ko atari umwanya n'injo biko abantu bose bagira amasangana muri America no muri Africa bagira amasangana 28 kuri 28 ahubwo ico abantu bakoresha bo wa mwanya ico gihe tuvuga umwanya wawo wari mukeya tuvuga umwanya wawo wari mukeya abantu bumve ko wenda bagira nka masaha 13 nituvuga cyo nuko abantu benshi no muri Afrika baba araho ntiwamenye nimba ari barabuze ico bakora nimba nico nangiye kuvuga muri ayo masaha baba babuze ico bakora muri ayo masaha kuko nase nyine niba ufite akazi niba ufite akazi wendura uricururize akazi wenda ugakora amasaha ya manywa ubwo amasaha y'ijoro yose uri free akazi kawe niba ukora niba ukorera umunyagihugu cyangwa niba ucururiza undi munda atari business yawe ikabihera saa 2 ikageza saa 11 ubwo urumva ayo masaha yandi ntagihari cyo gukora ahubwo nje ngira abantu bari muri America baranda nabo bacane n'amashima mu byukuri kuko umwanya wabo bose baravuye hano undi baraga bafite umwanya uhagije bajaga mu bitaramo bagakora ibikiri bikiri biki ariko bageze hari umwanya bawa gaciro cyane baba bafite ibyo bakora na muri Afrika ibyo gukora bihari mu nshiri reka ko birahari umuntu reka tutanga urugero turabona abantu basibye kuja ku kazi bagaje mu bitaramo baba bitaramo nabyo ni ngombwa none se ni ngombwa ariko ntiwosi bakazi nguje gutaramo ngaho wagiye kwinjira ubwo se reka none se ndasibye akazi ugiye gutarama wosi bakazi ugiye kureba Arsenal wuzi usiba ibyo nabyo ntisi ngombwa wuzi usiba akazi mu gihe uri muri off oya uri muri ofu nyine nti wagasibye none se wagasibye usibaga akazi ntukutakajaho yego aho nje uri muri ofu nibwo wemerewe gusiba akazi naye kindi gihe cyose uri akazi gahari ko imiterere cyangwa se ufite impamvu wenda warwanye imiterere y'utuzi hano itandukanye n'abariye kuko bariya ntekereza ko navuga ngo nti bagira amanywa n'ijoro kuko ama ijoro ryabo 247 ijoro ryabo rimeze nk'amanywa wakora ninjoro wagikorana ku manywa none se urambwira umuntu hano wicuruza protector icuruza na ninjoro se afite urumva ya masaha yose y'ijoro 12 guhera saa moya kugeza indi saa moya bazo bashaka gutara mu ijoro nta kibazo bavuye mu kazi ariko nje ico nanga cyangwa se ico ndashigikira ano muntu ureka kuja ku kazi yagiye gutarama cyangwa se akinjira niyinga nimugoro akongereje gutarama kandi azi ko hari umunsi uyishemo akazi ko hari n'utaja ku kazi ntaje no gutarama aho ngo gafite ikibazo gikomeye cyane we gutaramira ndabiza abayumbe ntago muri bwumvikane okay umuyumbe tutari bwumvikane akambwira ngo abantu baza basiba akazi baze gutarama mu kabiri baze mu gatatu baze mu kane ninga baze kwinjira sinzo nani bayi nini minsi baza bataramo ngo nawe bwo nasi aho ngaho wenda umuntu we tutumvikana rwose aho ngaho si ngombwa kutumvikana nibyo wenda nanje nk'inama wenda nagire kuri iyo point si gutarama mu bantu bagomba gutarama kandi cyane wenda ukinjira niyinga ugatarama na kabiri ugatarama na kabiri wenda n'undi munsi umwe niba ufite amafaranga wabonye amafaranga menshi ariko si ngombwa kutarama ko winjira niyinga n'akazi irimo utarame na kabiri utarame na gatatu indi minsi baza binjira baza bahudumi basenge ushobora gusenga uri mu kazi ibintu byinshi byaroroshye bisigaye biri online ibintu ni online iyo ushobora kuri mu kazi cyangwa ufite ka break time cyangwa se umwanya uri aho ngaho ukaje kuri online ugakurikira ijambo ry'Imana ibintu byagize ariko kuvuga ngo wasibye akazi ngo kubera ko ngo umunsi ngo hari gitaramo hariya uri gukora amakosa rwose ariko abantu badukurikira nabo mwaza kutubwira murumva koko bishubiko ari ngombwa cyangwa se ari byiza ko umuntu yosiba akazi akaja gutarama none hari abana bagasiba rimwe kabiri gatatu kabiri gatatu ndipuru kabisa mutanga izindi comment ariko iyanje iraho ngaho hasi ku muntu andi makuru ariko avugwa cyane hano mu gihugu cya Kenya nuko ejo bundi amapwe y'abanafunzi bo muri secondaire yarasohotse abanyeshuri bakoze ikizamini cyitwa KCSE ni ikizamini gikora abanafunzi bamara umwaka wa gatandatu bamara umwaka wa gatandatu harya ubu ngubu sisiteme yabo ni mu wa gatandatu ni mu wa kane
umwaka wa kane ahubwo mu buryo bw'umvise bagiye kubihindura bagiye kubihindura arazo abiga imyaka 6 imyaka 6 ahubwo premiere nayo irahita igabanuka ya nabwo igomba gukora gusa nabyo ni ibintu biko byavuzwe ariko ntabwo biremezwa neza mu kuri ariko aba ngabari barangije urakoze ku ngaruka gatoya yese nari mfite mfata formule bazokoresha umwaka uta so bari maze form 4 niko muri gatandatu kugira ngo abandi bavumbe neza amanota rero akaba yarasohotse ku minsi 20 kwezi kwa mbere mwaka 2020 mwaka 2023 ngo ni muri uyu mwaka harimo abana bagiye batandukanye nzi bagiye batsinda ndetse batsinda n'amanota neza cyane tukaba tubashimiye by'ukuri uburezi ni ikintu cy'ingenzi kandi iyo watanze amakuta ku nk'umubyeyi ukishura umwana afunze akaza gutyo akaza gutyo birababaza cyane urumva abana kabisa batsinze ni sawa bataratsinze nabo bazasubiramo batsinze harya system y'iki gihugu wenda we wimenyereye umwana yatsinzwe arongera agasubira nanjye ntakwimenyeye kuko rwose nayisomeyemo ariko nyine ni ukumena ya makuru naba mbifiteho hano muri Kenya ntabwo bazabasibiza umwana reka ari wa mwana babona ko burya hari umuntu ubona ko nta mpamvu ariko kuvuga ngo uraho watsinzwe ufite amanota runaka umwana arapanda agakomeza ariko kugutangira kwa tuvuga amakuru hari nuko abana bose navuga amasomo yose yafunguye uyu munsi n'akazi rimwe cyane cyane ko abari muri primary uyu munsi n'akazi rimwe bakaba batangiye kuva ku masomo na secondaire bigo bimwe na bimwe ariko uzanyuma ubwo abantu bagiye numva nuko bazoje ku masomo na gatatu abo batari b'abana baza bategereza ngo abandi baje gukubura ngo nibamare bazaze ni byose bwa mbere kwipanga igihe cyacu primaire twazaga nko mu yinga rya kabiri cyangwa yinga nyine rishize kugira ngo babandi baza mbere babanze bakubure usanga ibintu byose bipanga neza ariko namwe bagaze babanyutsa baradukubitaga aho wese hari icyo wanga gukora ariko ukagira n'ikindi wiyemeje kuza kwakira kuko mu stare dufite hano igeze gukubita ariko masomo kandi ke kumuvuga izina aranamwirukana amara hafi bamutuma ababyeyi amara hafi kumwirukana burundu asubwo umusitari yanze gupfukama iwe ntiyanze gukubura prefere aramubwiye ngo pfukama ngo ukubite kucari kigo ikubita cyane abantu twiganye barabiye hano muri Kenya none niho bakubira hano muri Kenya haragukubita nubwo muri seho wabwo muri primaire abana bazaba bakubita cyane urumva cari kigo ikubita gikubita pe gikubita kandi gikanira igiko kiba kizwi gutyo baramubwira ngo napfukame ngo banapfukame kandi sinzi wende cyo giye wende yarafite utunyanga ubu ngo baritonze nyine baramubwira ngo napfukame bamukubite aranga yari kumwe n'abandi nkabangaye hafi kubana hafi hari nabo birukanye burundu kubera iyo mpamvu ariko ngira hari abantu baba bafite kiburi si kiburi okay ni kiburi usanga bari bagiye kumukubita bamuhora ubusa oya no ni imyumvire itandukanye ariko ikiburi birakira ikiri negatifu abantu nibo babikoze neza ngira ngo ntago byemewe ibintu byo gukubita nabyo si sawa nta gukubita naho bikenewe hari naho bidakenewe kuko na bibiliya yemera kunyuzaho umwana umunyafu ko ku masomo ndaho bibiliya ntigeze ivuga ngo nguze umunyibizo w'umunyafu muhira cyangwa umunyibizo w'umunyafu mu isoko aha ntaho bibiliya ntigeze ideterimine so icyo nemera cyo gukuba hari ideterimine yavuze umwana yavuze umwana n'ese umuntu wiga secondaire ubwo ni umwana none umwana mu bijanye n'amategeko umwana mu mategeko ariko ntabwo ari umwana mu mategeko mu mategeko umwana ni umuntu wese umustari gato twamenye imyaka yari afite icyo gihe ariko reka tubare umuntu uri muri gatanu kane ka secondaire uko biri kose abarengeje imyaka abo bita bakunze kwita abafinaliste sinkeka ko hari abazaba kwita abafinaliste ahubwo ngo umuhe hano umutuma umubyeyi nkeka none iyo yananiranye hega uretse n'abana hari n'abagabo bakubitwa bitewe n'amakuru n'urwego rw'amakosa baba bagezeho noneho ikibazo bagakubitwa okay hari abakubitwa n'abagore hari n'abakubitwa n'abandi so tugana ku musozo rero kuko ntabwo tubuze gutinda amakuru yandi dukesha dukura muri amerika aravuga ko wahoze ari visi perezida wa congo metre Azarias Ruberwa yaba ari muri amerika yego ni inkuru y'impamo ntabwo bikiri byo gukeka ejo bundi hari amakuru yagiye kuri media yo gusa nk'aho nyine abantu bakeka ngo yageze ku kibuga cy'indege Kinshasa
ngo bamusubizayo ngo banga kwa ja muri Amerika aho zavugaga ko yaragiye gusura cyangwa se gushingura umuntu wo muri famiye ye yaragiye kumaziko niko mukinye muri ngoza n'ama video ngire ngo abenshi bayabonye aho yateraniye ahantu sinamenye niba wenda hari mu ikanisa nta makuru arambuye twa twagira kuri promo yavuze ijambo ry'Imana cyane abwira abantu kwiringira niba navuga ngo kwiringira over kwiringira cyangwa kwiringira cyane ukongera ukiringira cyangwa kwizera ukongera no kuvuga ngo igihe ubona nyine ko bidashoboka ugomba kwiringira kuko byose birashoboka aho yatanze n'urugero avuga ngo nubwo imurenge nawo plateau hari ibibazo bigiye bitandukanye avuga ko hakiri byiringiro yuko imurenge ashobora kubaka ninga bya bindi mu ijambo ry'Imana avuga ngo aracari byiringiro k'igiti chatemye kizongera gushibuka ngo amashami yabakabitontome ndetse ngo akarushaho arya ya mbere kuba meza cyane bibiliya nziza cyane bibiliya ivuga barayisomye kandi ubushize barambiye bibiliya ivuga ibintu byose bibaho ku isi ari byaraye hari ibintu hari n'ibizaza hacobora muri bibiliya so hari byiringiro rero yuko imurenge hazatera imbere hazubakwa ariko abahakomoka cyangwa se abahafite ku mutima nibagira icyo bakora yego abafite ku mutima nibagira icyo bakora kuko ntihazikora nyine ngo hagire gutyo ariko amasezerano arahari sinzi niba wenda uzukurikira amahanuzi cyane kandi niba unayemera cyane kubera ko ibyo yavuze yasaga n'umuntu uri guhanura ariko kandi hari nabandi babihanuye bavuga ko hari ahantu hazatera imbere muzukuru bahanuzi ndabwemera kuko hari nibiranagaragara kuko n'abanyamurenge bari mu mahanga urebye ukuntu bafite ku mutima iwabo aho bakomoka byonyine ni ishara nkuko abantu bakunze kubivuga mu Giswahili bivuze ko rero hari byiringiro kandi nituharanira tukaza umva ko ari ngombwa ko tuwateza imbere nibwo tuzagera kuri ibyo ngibyo rero dushimire abantu bari dukurikiye mu kino kiganiro yego turabashimiye cyane tuzagenda tugana n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye nko twabibabwiye ni buri nakazi rimwe tuzatubageza bigiye na gatanu hanyuma rero turabashimiye abakurikirana Porto Pra TV abakurikira Papa Legend TV ndetse nabo twari turi kumwe live kuri Instagram Misaima 2020 mwakoze cyane so nanone nsoza nibutsa abantu dukurikiye bifuza gutera inkunga kino kiganiro kugira ngo kirusheho gutera imbere hari ibintu byinshi tukibura twifuza kugeraho ibikoresho bigiye bitandukanye ama ekuteri ama mikrofoni kuko minsi iri imbere twifuza gutumira abantu mu biganiro hari ama lighting harimo ibintu byinshi bigiye bitandukanye dukeneye gufasha wifuza gutera inkunga kino kiganiro rero watwandikira kuri iyo nimero iraho ngaho ndetse wanatubaza uburyo bwose ushobora kutugezaho inkunga yawe kugira ngo tubashe kwegeranya bimwe tukibura kugira ikiganiro kigende kibagezaho neza ikindi nanone niba ikiganiro kigushimisha waje muri komantari ukagira icyo utubwira ukatubwira uko ubibona ndetse niba n'icyo dushobora kongeramo ndetse no kugabanyamo reka rero tubashimire mu mwabanye natwe kuri Borto Pla TV ndetse na Papa Legend TV twongere tubonane mu kiganiro cyo gutaha Imana ikomeze ibahe imigisha ciao ciao.